Nkwifurize ibihe byiza dukurikira gukurikira ibiganiro byacu munsi ku munsi. Niba ukurikiye ni video nziza cyane, uyisharinge abandi nigufasha, unakore subscribe kugira ngo ibiganiro byacu ujye ubibona uri uwa mbere. Rwose byaba ari byiza cyane. Kuri screen zacu tugiye kuganira na Sekazuba from ni inshuro nyinshi tuganiriye kuri Baraka TV mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Namunsi nanone twengiye kugarukana nawe kugira ngo nundi tuganirire abanyarwanda. Pastor muraho neza? Turaho, turashima Imana. Robert murakomeye? Turakomeye, Imana iraturinze. Imana ishimwe cyane. Yego. Reka dukomeze n'abadakomeye bari mu mpande enye z'isi batameze neza ku mpamvu runaka. Bihangane cyane, ni igihe nk'igihe kizabisobanura cyangwa ngo igihe igihe kibika byinshi. Yes, igihe gisobanura byinshi. Hari igihe n'umunsi waba ubabaye, yego, ejo ukazaba wishimye, byose birashoboka turi ku isi. Nawe rero ndabona nta kibazo ufite. Ndashima Imana kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo mu bihe byose dushime Imana. Nta kibazo mfite, ndashimira Imana. Imana ingejeje iki gihe, Imana yaturinze, kandi Imana ikomeje kubana natwe. Yego. Yego, tugiye kuganira rero ku mbaraga n'umumaro ndetse n'ubushobozi Imana yaremanye ikiremwa muntu. Turaza kurebera hamwe twifashishije Bibiliya uko Imana yagiye iha umuntu ubushobozi bwo kugenga ibiri ku isi. Imana igaha ubushobozi umuntu bwo kugenga ibiri ku isi. Yewe, tuze kureba icyo byamariye abantu uko babyiye babikoresha. Nuko Imana yabahaye ibyo bintu byose ngo babane nabyo. Imana ikaguha imbaraga zo kuyobora ikiremwa muntu, ariko ikaguha imbaraga zo kumva ko umuntu ari umuntu mugenzi wawe. Birababaje kuba wakumva ko hari umuntu utameze nkawe. Njyambireba, hari documentaire narebye y'Abanyamerika iri kuvuga ku gihano cy'urupfu. Yego, ukabona nk'umuntu yafunzwe yishe umuntu, ariko bamukatira igihano cy'urupfu, ukabona bimubereye ikibazo, agasenga Imana ngo ntape. Yego, urukumva ufunzwe wishe umuntu, yego, baguhaniye bagufatira igihano cy'urupfu, sibyo? Ariko urukwambaza Imana ngo Mana mbabarira ntibanyice, kandi wowe wakatiwe wafunzwe kuko wishe. Ugasanga abantu bifitemo imbaraga ariko bibuzemo ubumuntu bwo kumva ko umuntu mugenza wari umuntu, bwo kumva ko nimba wariye hari uwashonje ugomba kugaburira kandi ibindi ukabimena. Icyo nicyo bita ubumuntu. Kuba umuntu n'abandi bajya kumva bakoresha amagambo nyine ari aho ngaho, ugasanga ijambo akoresheje warihuza n'uko ari, ugasanga biratandukanye. Hari umusaza umwe yigeze kwiyita imfura, abatireka reka nta mfura yica urubyiruko rw'u Rwanda. Izi mfura kandi asambanye utwana duto tw'abakobwa. Kuba imfura ndamubwani ntago ari aho uvuka, nta nubwo ari icyo wise cyo. Kuba imfura ni ukuba usigasira iby'u Rwanda rwagezeho, ugasigasira abanyarwanda muri rusange. Kuba imfura ntago ari ibyo wari birimo by'ubututsi n'ubutwa n'ubuhutu. Niko namubwiye icyo gihe. Yavuze ati namubwani hoya, kuba imfura wapi umusaza, ko nari nzi ibyo akora. Abana ntabwo waba imfura usambanya abana bakobwa bangana n'abawe. Ntiwaba imfura uvuga ibyo ngibyo. Hari ibitakuranga nyine. Kuba imfura ni ukuba uri umuntu w'icyitegererezo muri wowe. Ubundi kwitwa imfura nta nubwo ari nawo nayita. Utokana n'ibyo ukora abantu bakakwita batura muntu ni imfura. Ni imfura akora ibijyanye n'igihugu, yakora ibijyanye n'ikiremwa muntu. Ariko ubundi ubupfura ntabwo ari wo ubwiyita. Ubupfura ubwitwa n'abantu uko bakubona n'ibyo ukora. Yes. Birababaje rero izi sana n'umunota kuba hari umuntu ugitekereza kuba yakica mugenzi we. Turi kureba uko Imana yaremye umuntu, ariko nanone ntabwo tuza kubijya kure ngo tubyirengagize. Byahereye kuri Kayini na Abeli, niho urupfu rwatangiye, hakabaho kuvushanya amaraso umuntu akamburwa ubuzima bitagize uruhare rw'uko ashaje. Nk'uko Bibiliya ivuga ngo umukiranutsi igihembo cye ni ukuramba, ni ukubaha imyaka n'imyaka. Pate, tubahe ikaze reka twinjire mu kiganiro dusenga. Uwiteka Mana ikomeye, Mana ishobora byose, Data mwiza, byiringiro bizima, amahoro yacu, uri Imana y'amahoro, uri Imana ifite ubutware, uri Imana ifite ubushobozi,
ibyananiye abantu urabishobora kandi ibidafite foromire ubiha foromire uri imana yaturemye mu ishusho yawe kandi uratubwira ngo tubeho uduha ububasha n'ubutwari bwo gutegeka inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amafi yo mu nyanja n'ibikuruka hasi zose bivuga ngo waturemanye ubutware rero nyemerera uyu mwanya wa none hari abadukurikiye bababaye reka bongere bumva ijwi ry'ihumure riturutse wawe hari abadukurikiye babona ko isi yarangiriye reka ubabwire ngo hirya yo kurangira hari ubundi buzima ngaho bana natwe mu byo tujye kuganiza abadukurikiye bari mu mpande nye z'isi hari benshi baradukurikira baturusha ubwenge n'ubumenyi baturusha gusesengura baturusha kuganiriza abantu ariko nitwe uhisemo uyu mwanya kugira ngo tubaganirize rero ubwenge n'ubumenyi dufite ntacu byakora utari hagati muri twe ngaho duhe amagambo akwiriye imitima idukurikiye kandi ibyo uduha bigiraho bivana abadukurikiye naho bibageza hagire byinshi bungukiramo tuzi neza ko ushobora byose tuzi kuri Imana ivuga bikaba wategeka bigakomera ibidashoboka urabishobora byanze kwemera biremera mu izina ryawe Yesu ngaho nyemerera ubuntu n'amahoro yawe biganze kuri twe ubane na Albert ubane nanjye kandi abadukurikiye bose bagubwe neza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen amen pate ntago tujya kure cyane igitabo cy'intangiriro yego imana ire mu muntu rwose yamuremanye urukundo imurema ndetse mu ishusho yayo cyo kitugaragariza ko idukunda ariko wenda nawe urayirebesha amaso nkuko yavuze ati unebye mu maso yitupfa yego ariko muri bibiliya mu byo kuri dusoma ko imana yaturemye mu rukundo iturema mu ishusho yayo urakoze cyane imana yaremye byose irema ntawe igishije inama ariko igeze ku muntu iravuga ngo tureme umuntu yego ikivuga ngo tureme umuntu yaravuze ngo tureme umuntu ase natwe yego agira ishusho nke yacu rero bivuga ngo imana yaremye umuntu imukorana ubuhanga bukomeye cyane cyane kugeza naho yavuze ngo tureme umuntu ase natwe mu ishusho yacu yego ndetse imana yavuga ngo atware imuha n'ubutware atware biboneka mu itangiriro igice cya mbere umurongo wa 26 atware yego atware amafi yo mu nyanja ibikururuka inyoni n'ibisiga donko imana isha kugaragaza ko umuntu ibyaremwe byose imana ihaye ububasha umuntu bwo kubiyobora yego ibiriho byose inyamaswa ibintu byaremwe n'imana byose kuko imana yaremye umuntu mu bintu bitandukanye nuko yaremye ibindi niyo mpamvu avuze ngo abe umutware atware noneho ase natwe iyo ugeze muri Zaburi y'8 umurongo wa 6 cyangwa ugahera ku 4 uravuga ngo umuntu niki umuntu niki kumwibuka noneho wasoma wagera ku murongo wa 6 akavuga ngo wenze kumugira nk'Imana haburaho hato niko Zaburi ivuga ya 8 Zaburi y'8 iyo usomye uhere ku murongo wa 4 ukwezi n'inyenyeri ibyo wiremeye ariko si umuntu niki kumwibuka donc yaremye byinshi ariko umuntu iramwibuka imwitaho noneho bibiliya iravuga ngo wenze kumugira nk'Imana haburaho hatoya donc umuntu ni hafi n'Imana yenze kubaho nk'Imana habuze akantu gatoya cyane ngo umuntu abe nk'Imana bibiliya niko ibivuga kandi niko ibitwemeza ibyaremwe byose Imana arabiremye ariko igeze ku muntu ishyiramo icyitonderwa iravuga ngo tureme umuntu ase natwe ishyira mu bwinshi ase natwe atware abe umutware muhaye ububasha bwo gutwara ibyo naremye mbere ye muhaye ububasha bwo gutwara ibyo naremye byose urumva rero umuntu afite byinshi akomora ku Mana afite umenyi bwinshi avana ku Mana niyo mpamvu Imana ageze ku muntu avuga ngo ase natwe kandi atware yego ariko mu by'ukuri mu kumurema tuza kubona ko umuntu yaje kwishakamo izindi mbaraga ariko zitanamugeza ku cyiza kuko byaje kurangira Imana ivuze ngo yicujije kurema umuntu yego pasta ubwi bw'abantu bukomoka urabona Imana irema Adamu
yamushize muri Eden. Yego. Imana imwereka uko akwiye kubaho neza. Ndetse irangije ngimuremera n'umufasha ariwe Eva. Ngira musinziriza ubutico niko biri yivuga. Ngifata urubavu rwe ruvana mu uwo mugore. Irabango uyu ni umufasha muzabana no muri Eden. Kandi Imana ibereka ibyo bazakora ariko iberekana tension yahantu badakwiriye gukora. Iya tension rero niyo bakozeho. Yego. Bitubera ingaruka. Ubundi umuntu ntago yarakwiriye gupfa. Bura iyo badacumura ubundi icyaha nicyo cyazanye urupfu. Icyaha cya Adamu na Eva nicyo cyatuzaniye gupfa. Yego. Nicyo cyadutandukanyije n'Imana. Ubusabane twagiranaga n'Imana habamo ikibazo. Bibamo ikibazo kuko twa hari inshingano Imana yari yabujije Adamu na Eva barangije barazirenga. Satani arabashuka anyuze mu nzoka. Mu kubashuka rero bakora cyacaha Imana yababujije kudakora birangije ubusabane bwacu ko bwabaga dregite ku Mana ntibwaba dregite. Kuko buriya batari bacumura byari deregite kuvugana n'Imana. Byari deregite tutamanje gupfukama ngo twicuze Mana utubabarire ibyaha isengesho tujye gusenga uryumve. Icyo gihe batari bacumura bari deregite kuvugana n'Imana. Donc Adamu yavuganaga n'Imana bitiri deregite ta audience kuko ntaca batandukanyaga n'Imana. Rero kiriya cyaha kibonetse bibaho kumva ko kwegera Imana hari cyabayeho mu kibi. Urumva rero nibyo byanadukuriye urupfu, nibyo byadukuriye kumva ko umuntu apfa, nibyo byagiye icyaha gikura gahini agirira abeli ishari. Ishari akajyamo nibyo akora Imana uko nimushima, we yabona ntagashimwa akarakara, yarakara bimuvaniramo ishari. Ubundi kunda kubwira abantu ngo ifite ishari uba witegwe kwa watwita kwica. Ishari ribyara urupfu. Nta n'umuntu uragatamanje kugira ishari. Nta muntu wica atamanje kugira ishari. Ikintu cyose cyitwa ishari witegure ko cyabyara urupfu. Yego. Niyo mpamvu rero niyo ngaruka y'icyaha. Bari bameze neza batari bacumura, ariko bakimara gucumura ntibabaho neza. Ni nayo ngaruka yacu y'ibiremwa Imana yaremye. Hari icyo birivuga kuba umuntu yumva mugenzi we atari nk'undi. Donc ukumva mugenzi wawe atari nkawe. Hari icyo biri bivugaho nkamwe? Bibiliya ntago itubwira ngo urebe umuntu uboneka atari nkawe. Ubwo Bibiliya itwemeza neza ngo ukunde mugenzi nko kugira ute wikunda. No mu mategeko icumi dufite twasigiwe hari amategeko abiri yose akubiyemo ibyo byose. Itegeko rya mbere riravuga ngo ukundishe Uwiteka umutima wawe n'ubwenge bwawe bwose kugira ngo ubashe kuramira mu gihugu Uwiteka agira ate aguha. Itegeko rya kabiri riravuga ngo ukunde mugenzi nk'uko wikunda. Ibyo nubikora puwe njye ni nkunda Robert nk'uko nikunda. Nkumva niba nshatse kubaho neza Robert yabaho neza. Y'amategeko icumi yose nzaba nyatsinze, nzaba nyakurikije. Ni nabyo Kristo avuga. Yabwiye n'abigisha be Yesu arababwira ngo dore mukundane nk'uko nabakunze. Niko Yesu yabwiye abigishe dore ndagiye ariko muzakune nk'uko nagize nte nabakunze. Ntabwo Bibiliya itwereka ngo twangane, ntaho yigisha Bibiliya. Iki ni gitabo gifite ibice 66. Nibyo bice 66. Iki ni gitabo cyanditswe n'abantu 40. Abantu 40 do iki ntabwo ari umuntu mwacanditse Arobe. N'abantu 40 ntibacandika umunsi umwe ngo banakirangize. Kandi aba bantu 40 ari ibintu byihuta bari baracandika bakakirangiza. Bacanditse mu myaka 1600. Urumva iyo myaka yose abantu 40 bandika iki gitabo. Iyo usomye rero mw'iki gitabo cyanditswe n'abantu 40 mu myaka 1600 nta hantu kugaragaza ngo anga runaka. Ntaho ntagaragaza ngo hano turanditse ngo uzange umuntu usa nawe uzagira ute. Oya, ntaho byanditswe mu Bibiliya. Keretse niba narasomye nabi akagiraho ndenga, ariko muko ngizi nuko nagisomye n'amasomo nahawe ajyanye na teoloji ajyanye no kwigisha ntaho nasomye havanga ngo anga umuntu mwice mwange. Oya,
ntabyo nabonye rero nkuko warubimbaje mu kitabo mu bice ibice 60 bambe mu bitabo 60 nari mvuze ibice ibitabo 60 biri muno ari byo bice wenda 66 ntanu nasomye na hamwe hakubwira ngo anga mugenzi wawe oya eh nibyo warumbajije mu bibi yatubonamo ko kiremwa muntu kiri hejuru y'ibyaremwe byose yes ariko nta tubona kiremwa muntu kiri hejuru y'ikindi kiremwa muntu oya biranditse ngo ikiremwa muntu umuntu wese witwa umuntu ari hejuru y'ibyaremwe byose ariko nta muntu uri hejuru y'undi muntu kuko bibiravuga ngo neza ngo icakora bamwemeye bakizera izina rye abo ngabo yabaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana atitaye ngo warize atitaye urugo wavukiyemo urumva icakora abamwemeye bose bakizera izina rye abo ngabo bose yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'iki b'Imana bivuga ngo nta muyuda nta mugiriki wowe ni wemera Kristo witwa umwana w'Imana waba uri umusaza ukemera Kristo witwa umwana w'Imana icyakora bamwemeye bose kandi Imana ivuga ngo tureme umuntu ase natwe ntabwo yavuze ngo tureme ubwoko runaka ari bwo butwara yavuze umuntu yavuze umuntu tureme umuntu ase natwe atware inyoni n'ibisiga byo mu kirere ntabwo yavuze umuhutu ntiyavuze umututsi ntiyavuze umutwa ntiyavuze n'andi moko ntazi njyewe yavuze ngo tureme umuntu ase natwe mu ishusho yacu bivuga ngo twese haba umutwa haba umututsi haba umuhutu dufite ishusho y'Imana turi abantu b'Imana urabyumva neza tureme umuntu ase natwe ntabwo ko Imana yavuze none atware buri wese abe umutware uwo turemye atware rero ntawe yagaragaje ngo tureme ubwoko tureme abajye hasi abajye hejuru oya ni tureme umuntu atware ase natwe agira ishusho yacu yego hanyuma rero bikomoka ku kikumva ko wakorerwa ibintu wakorera ibintu umuntu we wabigukorera ukumvura babaye urabona satani akimara kugera mu isi akimara kuva mu ijuru ijambo riravuga ngo Imana yavuga ngo wasiwe ugushije isano kuko umanukiwe na sekibi impamvu umuntu akora ikibi akagera kwicuza hari igihe agikora gitewe na Satani ariko yagera igihe atuje agasanga akoze ibitagize bite ibidakoreka kuko yabikoze akoreshejwe na Satani rero iyo wisuzumye ugasanga ibyo wakoze katari byiza niwo wacyage wumva akagira umutima wo kwicuzwa kiriya gihe ntabwo wicuza icyo wakoze ukiri mu maboko ya Satani uba utangiye gutandukana n'imbaraga za Satani zawukoresheje utangiye kumva ubumuntu imbaraga z'Imana zitangiye gusatira zitangiye kukwereka ati dore wakoze ikosa dore wagize rute kuko biravuga neza ngo Imana yanga icyaha ariko ikunda umunyabyaha impamvu ikunda umunyabyaha ni iki ntabwo ivuga ngo abantu dukora ibyaha yuko ko iyo sawa umunyabyaha nuko yitwa umunyabyaha ariko ejo yakwihana akareka icyaha kuko twamanukiwe na Satani dukoresha ibyaha isi kimara kumanukirwa na Satani ibyaha cyabayeho gukoresha abantu ibyaha byabayeho ikibabaza Imana nuko ukora icyaha ntugire umutima wicuza tugira umutima ucuza ngo nakoze ikosa na niyo mpamvu ikiganiro dorote gukora nakubwiye ngo hari poromosi y'igihugu cyacu cyatanze yakwaba ari abantu bakoze ibyaha kirangira kirangoke buriya nasanze kugira ngo bakore iki kintu bagende ku mategeko ya Yesu ubuyobozi bwite bwa leta bw'u Rwanda ntabwo bwagende ku mategeko ya Mose bwagende ku mategeko ya Yesu kuko iyo bagenda ku mategeko ya Mose bari abantu bakoze jenoside bari bakwiye gupfa bose kukava ngo ijisho rihorwa iki irindi jisho cyane urumva iyo witegereje rero kandi banayikoze hari igihano mu Rwanda kivuga ngo wishe nakwiriye kugira gute gupfa cyane n'igihano cy'urupfu ye rero leta umwe bw'abanyarwanda iyiriho ije igenda mu mategeko ya Kristo bivuga ngo uwemeye icyaha ababarirwe niyo mpamvu nkunze kuvuga cyane
niyo mpamvu iyo tuvuze kuri president republika dusanga ari intumwa y'Imana n'umucunguzi yaje bundi busha kongera guhuza abari bakoze ibyaha tekereza abantu bisha abandi none bica n'ubwoko bwawe tubivuga urutse bica ubwoko bwitwa ngo n'ubwawe urangije ubahaye promotion kuvuga ngo abaremera ko babikoze turababarira basubira muri sosiyete nyarwanda byarabaye niyo iriya promotion yabayo duherutse kuganira mu kiganiro cashize abantu bawe promotion yo kuvuga ngo abemera ibyaha barabaye imirimo nsimbura gifungo bakoretije kandi niko babikoze rero nta mategeko ya Mose bagendeyemo bagende mu mategeko ya Kristo yo kuvuga ngo uwemeye icyaha niyo mpamvu biri ngo nanga icyaha ariko ngakunda umunyabyaha kuko yasa wa munyabyaha yakwihana akaba umuntu muzima abantu badukurikiye babyumve neza niyo mpamvu Imana nababwiye mu bushize ntabwo uyu muyobozi ari kuvuga ngo nitwe twamwishiriyeho twarabikoze bimwe turamutora ariko uyu yaje ari intumwa y'Imana kuko nzongera mbisubiramo ijana ku ijana impamvu ari intumwa y'Imana hari akantu ntavuze ubushize Perezida wa Repubulika y'u Rwanda avugwa nabi n'abahutu batemera wenda ibyo yagezeho hari n'abavuga bamuvuga nabi babatutsi iki kintu bacumve neza akaba ari umututsi akaba atakiri mu Rwanda ariko kubera ko mu byo bari bashaka batagezeho yabibabuza ntibamuvuga neza kuko ibuka neza hari abaje bazana nawe bazi ko nibagera mu Rwanda bazihorera urumva rero uwo mugambi umuntu wawugize Imana ikimara kumutoranya ngo bari iki gihugu ntiyahuzana baravati no twibuke neza ko bagifata iki gihugu hari n'ababohoje amazu y'abahutu akimara kugera ku buyobozi abanjye bafata iby'abandi yarabibatse bigasize mu maboko yawe yagukura muri yanzu waruzinga abantu baraje mu buretwa wamara gucika igihugu ntago wajya n'umuvuga neza ikintu abantu nkurikiye babyumve rero hari n'abahutu na nu bamwe banze kwemera byabyaha bamwe bagihagaze ku izima bagifitwe na Sekibi batazegera bemera ibyiza by'u Rwanda n'ubwo u Rwanda rwatemba amata mu muhanda n'urwo rwatemba ubuki batazemera bemera ko ari amata cyangwa ari ubuki abo barahari niyo mpamvu rero uyu ntabwo yaje kubw'abantu yaje kubw'Imana iyo yaza kubw'abantu hari uruhare rumwe yabogamiragamo urumva neza kandi kiri ntakuganije Robert kabone genocide yakorewe abatutsi 94 iyi genocide yabaye niyo atagira umututsi uza mu Rwanda ngaruturi FPR ntinaze bakica bakarangiraho iyo abatutsi bashira abahutu bari baricana hey ndabura urugero ukuntu bari baricana wari uzi ko amwe bapfaga imitungo basahuye bakongera bakicana niyo atagira umututsi usigara mu iki gihugu hagasigaramo abahutu gusa genocide barongera bagasubira no bakicana kuko bari bafite ubugome bwo kwica bafite n'indandende urumva iyo ndandende rero nibyo ryashari nje kanza nkubwire mvuga ibintu nzi neza njewe nagize inshuti z'abatwa turabana nabanye n'abahutu bitwa bene wacu nagize inshuti z'abatutsi mbana nabo ariko ni muri icyo gihe kuko nta moka kibaho ico oya mwico gihe tunabi ubu nta moka ariho nubwo uja kureba wenda ariko kanze nkubwire amoka ashobora no kuba ariho mu mitima none ikindi cya kabiri arega ku mututsi kwitwa umututsi si ikibazo ikibazo cyazanwe n'isura mbi bagaragaje no kuba umuhutu byatewe n'uko y'amaboko y'ubuhutu yakoze ibidakwiriye bigenda bifata amoko biyagaragariza isura mbi none si nta bihugu dufite hari ibihugu dufite ujya kumva kuma ngo hariya ni mu bake hariya ni mu bahutu hariya ni mu batutsi urumva bakabake ariko kubera ko ubwoko bumwe bwakoreye ubundi bidakwiriye urumva noneho ubafata bunyamaswa n'ubafata nk'abantu naho ubundi kwitwa umututsi ntabwo cyari ikibazo cyabaye ikibazo yuko babantu babagiriye nabi urumva kwitwa umutwa ntabwo cyari ikibazo cyabaye kibi kubera ko hari andi mateka mabi agaragaye urumva
kubera iturufu ryabayeho n'amateka abayeho niho abantu dutinya kubivuga kuko tuzi impamvu byavuze bikavukamo ikintu kibi ariko ubonye ubivuze nta bundi bugome cya bindi maranga mutima ufite ndumva nta kibazo kuko twese turi abana b'Imana ni nkuko nshobora kuba ndi umugesera ukaba uri umuzigaba ukaba uri umusinga urumva kwitwa umugesera ntari ikibazo ku muziga abantu hagari ikibazo yuko twaba twabibyajemo ikibazo kandi atari iki atari ikibazo kugira ngo abantu bankurike bakurikira uhantu rero niyo mpamvu nakubwira ngo iyi Imana idatoranya nyakwa Perezida Repubulika wacu ngo imyamagare nk'intumwa y'iki gihugu yo kugira ngo ihuze yararagira aho abogamira akagira uruhare rumwe abamo akagira undi ruhare atabayemo ariko kubera ko yatumwe n'Imana uwashakuzana ibindi bibi niwe yahezaga nta muntu wakoze neza yigeze yirukana nta n'umuntu washatse kugira ngo agene mu murongo mwiza n'ibindi ubona bibera hasi ndakubwiza ibintu by'ukuri hari n'ibibera hasi atanaza byose ntiyabimenya abantu baje kuko kugira ngo uyobore igihugu byose ntiwabimenya ariko niba ari umuntu Imana yaduhaye ni Perezida wa Repubulika ni intumwa y'Imana Imana muduhaye mu iki gihugu na niyo mpamvu kugira ngo bimenye dufite abameya bakora nabi yes dufite abaministri bakora nabi dufite ingabo zikora nabi ariko yabimenye aguhanira ko wakoresheje sibyo ububasha wabwa n'itegeko kabikoresha mu nyungu zawe kandi atitaye ukumeze Kayumbi nosa ntafunze arafunze uri arushinzwe gereza yego ntafunze se yego ba Emmanuel Gasana se ntibafunze none se sibazanye nawe sibakoranye nawe se ntibafunzwe rero dufite abayobozi muri komantere cyagiye nagiye mbona ati perezida koko ni intumwa y'Imana ati nuko dufite abantu bakimuvangira baramuvangira ntacyo atwaye umubyeyi uyu ariko kandi mubwira ikintu gikomeye uyu mubyeyi nje hari ikintu kiretse ku ntangaza burya hari abantu bafite abantu basengera twaganiye ku kintu cyo gusengera igihugu muri hari akantu hakubwiye ubushize nigeze kubaho noneho mama abarambwiye ngo mama umbyara abarambwiye ngo nguza bibiri kenda kuguza bibiri si bigende bituzakurahe ngo Kagame nampemba nzakwishura urumva ari muri babantu bo muri VIP donc azi ku kwezi gupfa perezida akamuhemba kandi mama yicaye hano ariko azi ku kwezi gupfa perezida akagira ate akamuhemba noneho njya kumviriza umunsi umwe mama uko ari gusenga mama agasenga agasengera abana be yarangiza kuba ngo mana urinde perezida wa Repubulika urumva ngo kandi ukwezi ni gupfa nzabona umushahara wanjye donc ari gusengera perezida wa Repubulika mbese ngo Imana imuhe kubaho ngo kandi n'ukwezi ni gupfa azabona iki hano ku murenge wacu wa Rugarama uja kubona ukabona buri kwezi abakecuru barafashwe ku murongo abasaza bamwe batashoboye kubona igihumbi ariko buri kwezi araza agahembwa bya 2007 cyangwa 8 akabona isabune uwo rero uwo musaza azaho amafaranga aturuka iyo agiye kuryama nubwo yaba atari umurokore agira nk'uti ikimenyetso cy'umusara ati Imana urinde perezida wa Repubulika agahita agikora ku kazi umumaragiza ate amumariye rero turashimira Imana ko yamuduhaye nk'intumwa nk'uko babyanditse muri comment aravangirwa afite abandi bamuvangira kose ntiyahareba ni intumwa ariko icyo tumushimira niyo amenya ayo makosa arabahana atarebye icyuricyo atarebye uko baruriho atarebye ukuntu wagira gute niyo mpamvu bigaragara ko ari intumwa y'Imana nta marangamutima ntahabagamira ni ukubera iki afite umwuka w'Imana umurimo ari muri sisiteme y'ijuru Imana imuha umugisha ahari kandi imushyigikire ndetse n'abamufasha kugira ngo igihugu cyacu kigeraho kigera Imana nabeho ibahe iki umugisha kandi dukomeza no kubwira abari mu gihe nk'iki turimo ababuze ababo bakomeze bihangane aho iki gihugu kivuye iki gihugu cyacu aho kivuye naho kigeze niyo waba udasenga ubona ko araho twavuye naho tugeze nubwo Imana itabikuvugisha amaso yawe ya kimubiri mu Rwanda hari aho cavuye naho kigeze rero dushimira Imana yakoresheje igihugu yakoresha ubuyobozi bwite bwa leta igakoresha perezida wa Repubulika igakoresha abamufasha kuyobora ndetse n'ingabo nyinshi zagize uruhare mu guhagarika jenoside ndetse bamwe bagasanga imiryango yabo yapfuye ikihangana ntihorere ibyo nibyo gushimira iki Imana Yego.
twari turi kurebera hamwe utese kuki umuntu yumva yagira nabi ugasanga umuntu yishe nk'umuntu yindi kubira muri filme documentaire rwose basanga umuntu bari bari kugaragaza nyine uburyo kiramo umuntu giteye gasanga banjanye muri gereza nisha umuntu yego bakankatira gupfa nisha umuntu umwe babiri atatu ariko ngiye bakatiye gupfa ugasanga nigeze ikibazo bikaba ikibazo ku buryo najya kuburana n'uburenganzira bwanjye kandi banzanye muri gereza nisha abantu ariko bajya kubinkatira nkarega leta ati uburenganzira bwanjye buruguhonyango kandi abandi ninje ah nibya bindi tukubwira kiremwa muntu n'ikibi koko kiremwa muntu n'ikibi kuko imana yakoranye umuntu ubuhanga igikora umuntu buriya umuntu ngafitanye n'igihango n'imana gikomeye niyo mpamvu unumva no bamwe umva bataye nk'umutwe kumva ageza ate ariko nakubwiye ngo hari n'ababikora seki bamanukiye akituruna akoreshwa n'umwanzi ariko igihe ubuntu bw'imana bumugarutseho agasanga yahemutse abo rero ntago barega leta abo bacinye inkoro bambe bagira bate bandika basaba imbabazi bavuga ngo twakoze ibidakwiriye nk'urugero naguhaye mu bantu ba bemeye ibyaha bakoze jenoside bakaba imirimo nsimburagifungo bariya bakoreshejwe na satani barakora kuko ubushize nakubwiye ngo jenoside iriho imana ntago yari iri mu rwanda ntago yari iriho kabisa ariko nanone hari abantu badukurikiye sibyo babayeho muri za karande z'imiryango yabo yego ukaba ubayeho mu muryango harimo karande yo kumena amaraso ye yo karande irahari ewa ukabaye mu miryango bakaraba amaraso tu iyo ari karande rero iyo ari karande ikuriho ntago wicuza uhora usa n'ikinyamaswa banakwereka n'ikosa ryawe nturyemere iyo ari karande yafashe umuryango wo kumena amaraso banakwereka ko wakosheje tubashe kukwemera icyaha ndetse n'abaguhana ubona ko bakugiriye nabi bya bindi wavugaga kubera ko ni karande yagufashe wumva ko ibyo ukora ari bizima ndetse banabiguhora amategeko banabiguhanira ukumva kaguhohoteye kandi ibyo wakoze ni bibi ku bwawe iyo karande ikuveho cyangwa n'uwo mudayimoni ubigushiramo wasanga wakoze ibibi ariko mu gihe umudayimoni atari yakuvamo wo kumena amaraso ugaragaza ko nubwo baguhannye baguhote kandi wowe wishe abantu urumva iyo ni ya karande yo kuba uho bunyamaswa yo kumva ko ibyo ukoze ari iby'ukuri ibyo wagukora atari ukuri wowe ukumva ko uri mukuri ariko ibindi bagukora atari ukuri kumva ko bakureka ugakora ibyo byaha guhanenwa n'amategeko hari umuntu wari kumbwira ati bariya abantu buri bubona bafata muri gereza impamvu bahoraho b'ibisambo iyo bamufashe bakamufunga muri gereza ndabwo bamuhaye umwanya wo gutekereza neza agapanga imipango avuga ati nsigaje imyaka ibiri ngiye gupanga imipango none uko buryo nzaza niba miliyoni ijana bakankatira imyaka icumi ijana nzavaho nziryohemo rwose hari abo bita abana ba gereza abana ba gereza niba abandi nyine babandi bibiliya ivuga neza nk'uwo gupfa n'uwo gupfa cyangwa umwana wo kurimbuka n'uwo kurimbuka bamufungiye kwiba baramufunguye mu kundi kwezi baramugaruye ukundi kwezi baramugaruye ndabizi badusangagamo bakamucura nk'uwo munsi agataha hari n'abo navuyemo bansazamo nk'inshuro itatu barongera barataha mwazira minsi ngiye kubwiriza kuri gereza nsanga n'ubundi basubiyemo mbaje icyo baze nsanga n'ubundi ni ukwiba urumva rero iyo ni karande yamwinjiyemo neza ni karande harimo abantu nyine baba bateye batyo bateye batyo bumva nyine ko aribwo buzima barana iyo uri umwana wo kurimbuka uwiteka agira nyuma agakuraho amaboko nyine yego kuko niba uhuye n'ishuri rya mbere imana ikakuba ikaguha umuburo ntiwumve uwa kabiri irakureka yego ijambo ry'imana rirasobanutse turisomye rwose aya moshya atatana twerekamo ntago twayajyamo uretse ko na kirazira n'indangagaciro z'abanyarwanda ziriho uzisomye zikagucengera ntago wagwamo ayo moshya arega indangagaciro za kinyarwanda nta n'aho zitandukane na bibiri usanga nazo zigisha nk'ibyo birigirite yigisha rero nawe ugende mu ndangagaciro z'igihugu cyawe nk'umunyarwanda hari ibyo utakora nta munyarwanda nta n'agaciro zikubwira ngo iba nta n'agaciro zikubwira ngo nk'urumogi nta n'agaciro zivaho ngo ica nta n'agaciro zikubwira ngo nka mugenzi wawe iyo bibaho cyaba atarashizeho nkunda munyarwanda urumva ibyo bibiliya yigisha hamwe n'amahame y'igihugu ni kimwe yuko abantu nyine batabyumva yego
hari abatabyumvira mu rusengero batajya mu rusengero ariko reka kujya no mu rusengero no hanze babikwigisha ubyumve kuko ni kimwe niwe ngaho no kujya mu rusengero ukagera mu mahame ya ndi umunyarwanda ntacyo uzakora kuko nta bintu leta yigisha byo gukora ibyaha ahubwo yigisha ko umuntu abaho neza adakora iki icyaha kuko natwe twigisha ijambo ry'Imana iyobokamana tutigisha abantu ngo bakore ibyaha rero iyo urebye amategeko ya leta ntago ahabanye n'ibyo twigisha muri Bibiliya ni kimwe uzarebe niyo barahira bararira bagakora amategeko yabahaye inshingano kuba ariko Imana izagira ite izabimfashemo ukwezi urayo amategeko yabo hari amategeko y'Imana hari ubushobozi bw'Imana rero no ku munyarwanda indangagaciro za Kinyarwanda uzikurikije waburi umurokoreho bwo komeye cyane kurusha abandi babaho yes njane bwo twatiro kuganira kubakozi b'Imana ariko nanone bakoreshwa bakarenga kuba bakozi b'Imana ahubwo bakaba bakozi b'abantu uri kuvuga uti musenge rwose murire mu boroge ntago uzahanura ibibi ngo bisohore ku gihugu ikintu kiriho iyo ubundi witire ngo ndi umukozi wa Robert ntari umukozi wa Robert icyo cyo ni urumva ni igihano gikomeye kwitira umukozi w'Imana ntukora ibijyanye n'iby'Imana itegeka ntago Imana ikwemera ibintu byose bihabanye ntago Imana ijyana nabyo ubaye amasaha nshobora kwicara no mu ishuri y'igipastori ariko nkavuga ibitajyanye na gipastori ariko abantu babona ko ndi umupastori buriya rero ntago nzaba ndi umukozi w'Imana rero akuza hano ukicara uba ngo ngende umukozi w'Imana Imana ivugana nanjye bikaba ko kanya diregite none ngo hari ubutumwa mwuzaniye none ubwa butumwa uzanye uje gukura imitima abantu b'Imana uje kubakura iki jambo ravuga ngo mubwira abantu banjye iby'urutse iki imitima mubabwira ijambo ry'umurimo mubabwira ngo mukomere simvuze ngo Imana ntivuga n'ibikomeye irabivuga irabivuga ibikomeye pe ikabivuga ariko ifite uburyo ibivugamo ifite foromiri gutumamo ifite uburyo iragutuma ikaguha n'uburyo uzatanga mu bwo butumwa ntago Imana igutuma ngo uze kuri kamera ufate ikibando uvengije kubakubita ntago Imana wowe uri Imana kufasha ikibando si uri Imana Imana ntibivuze ngo ni umunyafu babwire ko ari umunyafu ariko Yesu ufashe inkoni kuvanga Imana irakubuye tuzwa gukubura ari iki ari umweyo wize ufite uburakari ngo ufate umweyo wereka abantu uko byakomeye ko igiye gukubura abantu bivuga uko yabigutumye wize we ntago uri Imana wese niwe ugiye gukubura nawe izawukuburamo rero icyo dushaka ni ukugira ngo tuzi neza ko Imana ituma tuzi neza ko Imana ivugana n'abantu ariko dusaba Imana ubwenge bwo kugira ngo dusohoze ibyo yagize ite yabashije kudutuma uranyumva neza Robert dusabe neza tubwire Imana ngo Mana untumye kuri Robert ese kumugiraho ndagenda nte rero icyo abantu bananiwe ni ugusaba Imana kumva Imana ibabwira ijwi bagahita bishakira inzira Imana itabahaye inzira nico cyinshi ubona abantu baza bahubagurika bakora n'ibidakwiriye yuko batabasabye Imana inzira nuko bagenda yego uko byagenda kose uretse Satani oya Imana yanabakoresha kuko arega kandi amabwire ijwi ntawe rihure n'agakiza gukizwa no kwakira ijwi ngo ugende utumike ntawe bihuriye mu yandi magambo guhanura ntawe bihuriye no gukizwa hari umuntu udahanura ukijwe uzataha ubwami bw'Imana akabujyamo ariko wirirwa wikunguta kuri kamera ukamuzaba mu bambere bazarimbuka mu bambere bazagira bate bazarimbuka mu bantu bambere bazarimbuka wa wundi ubana udahanura wa wundi ubana yigenda mu nzira mu Kristo tuje ukazabona yinjiye mu rurembo rw'ijuru yes oya nibyo niko bimeze ari ikindi reka turacyaganira umugambi w'Imana ku muntu yari uwuhe rero umugambi w'Imana ku muntu ikire mu muntu wari ukugira ngo umuntu abeho neza namara kubaho neza abeho neza ndetse afitanye ubusabane n'Imana bitarimo bariyeri nico cyatumye Imana iri mu muntu kuko Imana avuga ngo turemo na senatwe ndetse amufata bibiri twereka neza ngo imushira muri Edeni Edeni byasobanuraga ahantu heza cyane yego ahantu ho kugubwa neza Edeni umuntu yigezemo ntago Edeni ariyo yanduje umuntu umuntu niwe wahemukiye Edeni arayanduza rero umugambi w'Imana Imana arifite ku muntu ni ukubaho neza uko bibiri ivuga neza ngase natwe ahanyu zose bakabonana n'umuntu usa n'Imana zaburi yatubwiye neza ngo
ngo umuntu niki kumwibuka ngo wenze kumugira nk'Imana haburaho hatoya urumva habwe kakandi gatoya ko kurya kuri cya giti niko gato bavuga havuzeho gato iyo akomeza gatuza satani nta murwanye ngamushore ayayayaya umuntu nima kibari Imana rero umugambi w'Imana ku muntu kwari kugira ngo umuntu abeho neza akora ibimeze neza agende neza wari we mugambi Imana ari remeye iki umuntu yego yego abantu ro bitege mise imbere ahubwo ubuhanuzi numva ku Rwanda ahubwo ni bwiza bitege rwose bigiye gusohora vuba nga u Rwanda ruzaruryoshye ibyo bitega bura ni nakubwiye ngo harabi harabaruvuga nabi hari n'abarusengera kandi kimenyetso kirari nk'abanyarwanda igihugu muvuduko gifite nutaba usenga wabona ko igihugu cacaraho kiri kuva naho kiri kugera ari byinshi by'ibimenyetso bihari k'igihugu cyatse haraho kiri kuva naho kiri kugera ubushize narakubwiye nazanye n'umushitsi aruvuye mu kindi gihugu nibwo bwa mbere aragikandagiyemo arikanga aravati nayibonaga ku mafilime kabona ku mateleviziyo nkagira ngo ni ibintu by'amashusho bifatira twa tugeranye muri Kigali nijo ariko atangazwa nuko abonye igihugu cy'u Rwanda kimeze rero abantu bitege igihugu cacu aho kiri kujya ni heza kiri kujya ahantu heza kuko ibimenyetso bigeze bite birahari ico turangajwe ishinga ntagaru kuvuga ngo twirare kubera ko turi kujya heza hubwo nugora dufite ishaka n'umwete wo gusengera igihugu cacu kuko ikintu kiza nacyo kigira abakirwanya ntago ikibi kigira abakirwanya hubwo ikiza umuntu wo gutera imbere agira abanzi rero uko tufite umuvuduko wo gutera imbere niko igihugu kigwiza n'abanzi ico duharane nk'abanyarwanda no gusengera igihugu uko gifite vantage yo kwirukanka yo kuzamuka mu buntu bwiza ni nako kigenda kigira abanzi badashaka ico gihugu cabaho neza ico dukwire nk'abanyarwanda rero ni ugusengera ibyiza tugezeho kugira ngo n'ibindi tubigeremo amahoro ndetse na bya bindi tugezeho tubisengere tubashe kubisigatira Imana ikomeze bishiremo uburinzi no kugira ngo iterambere rikomeze kwaguka yego yego hanyuma pastor abantu badukurikiye kwaze dukomeza kuri kandi mu kandi kanya abantu badukurikiye ariko none tugiye kuvuga itandukanye hari abantu badukurikiye nyamara muri commentaire n'abantu baduhamagara bazanka umubyera guhamagara ati mfite abana batanu tibose nta n'umunsi imyaka 30 ni 5 tiko bose banze gushaka buri byo biterwa n'iki pasta iyo ni karande nyine karande ivayese ko nyina na se babarashatse bakababyara karande karande ntivango yava kuri siko na nyoko umudayimoni isko ashobora kuba na nyoko batarahuye niyo karande ariko ho gahura nayo bidaturutse ku mubyeyi shora guturuka mu bisekuru bya kera bikaza nibifate nyoko nasko ariko bikagufata yego cyangwa uwo munsi satana gahurukira uwo muryango arico no kuvuga ngo dayimoni akaza gafata urwo rugo neza akavuga ati nta muntu wemerewe gushaka kandi siko na nyoko barashakanye nabyo birashoboka bidaturutse mu myaka ya kera bidaturutse mu bisekuru bikaza ko kanya bikaba delegite umudayimoni akakunangiza umutima wo kudashaka bana kubwira gushaka ukumva bitakurimo bidaturutse kuvuga ngo wenda mu gisekuru cyanyu harabari bameze nkawe dayimoni akinjira urugo agashiramo icyo kintu cy'icyasha cyo kuvuga ngo warashatse wa mugabo n'umugore ariko abana bawe ntibazashaka ugasanga umuntu afite 35 30 hafi 40 na hari n'abagira za 40 na ni dayimoni waraziritse ubuzima bwawe uwo mudayimoni rero nta kintu kimushoboza no kumusengera ugasanga umuntu pe ni umusitari afite amafaranga ntacabuze kuba yazana umugore ariko wasanga afite imyaka 35-40 araho uko ntagari ugutegereza no kurambagiza afite dayimoni ubana nawe yes abasitari bacu bafite dayimoni bafite dayimoni ntagari ugutegereza ngo babuze fiance nase abuze fiance avutabivuga abasitari dufite batarashaka bakakumera nabi oya ntakumera nabi ndavuga ibiriho dufite benshi ba papa sava ba roki babamenya bose ntibarashaka none se katse kuvuga ko yaba ari dayimoni bagenda none se babuze amafaranga yo kwivuza buri aburwayi
ni indwara isango akaba arabuze ubavura noze ikindi cyakabiri babuze abafiance simbizi oya ntago babuze abafiance uriya ni diamond eh uriya ni diamond uriya ni umuntu wese ufite imyaka irejo ya 35 utari washaka ni diamond afite eh afite diamond nuko umusengera eh kuko urebye ugiye mu mwijanisha ryawe ukareba afite ubushobozi bwa mbere bwo gushaka icyo ni urukumva afite ubushobozi bwo kugira gute bwo gushaka uranyumva neza abakobwa ntibabuze urumva yego amafaranga ntiyayabuze igikundira aragifite uriya ni diamond n'umuziritse yego ukabona mu bindi bikorwa akora abantu arabafite pe baramwemeye ariko agatima ko gushaka ntako yego uriya ni diamond eh ni diamond nase ategereje imyaka zo gushaka ngo zuzure hari imyaka urwanda rwanda baye promotion ngo nafite 18 ngo bakazabisaba leta zabemerera none ufite 35 uzu mutungo w'igihugu uruguhombye niyo waba ufite inganda ndabivuze niyo waba ufite iki ufite 36 utari washaka uri guhombye umutungo w'igihugu nta kazi kaguziritse ushaka kubura umusirikare wenda uri ahantu bitakwemera kuba wahita wisanzura uri mu butumwa bw'amahoro uri kure cyangwa araho wageze bikubera ugwate none wirirwa mu mujyi wa Kigali urajya mu birori by'abakobwa yewe uri gucata nabo umwaka ngo wa 33 urongeje harabo nabo ufite na za 40 iyo ni karande ni diamond ba papa savu abo bakwire gukorerwa deliverance bakasengerwa afite mu diamond yego eh No se papa safa abuze iki? Abuze iki? Ngira iki ntabuze. Ngira haba no umugeni azahitamo nyine. Afite 45 se hari sari afi kuzigira. 45 abafite akana kari kuva kwishuka kava ngo papa. Urumva umutungo w'igihugu yahombeje. 45 bamaze gushingiza aho. Amaje gushingiza. Akaba afite akubuzukuru. Fite 40 nibyo ariko mfite umwana w'imyaka 17. Mwazira amisa za bingabo y'igihugu. Urumva imitungo bari gombye igihugu. Noye se numva tari karere dukwira gusengera. Fite afite 17 imfura yanjye. Aragira 18. Nagira 18 ejo narangiza amashuri yabingabo y'igihugu ya mu police. Urumva umutungo bari kuduhombya. Hari n'abana mubyeyi bakaba tarigeze itabi. Umva umwana akadukira itabi akarimwa koko. Akarimwa mubyeyi akaba tarigeze itabi. Yego. Cyangwa tarigeze inzoga. Akakubwira ati nta kindi kigeragezo ngira hari nk'umusaza n'inshuti yanjye yambwira ati mfite ibintu pe bishoboka byo ariko mu bana bane nta n'umwe nyambona nasigira ibintu tunzabigenzane uwo ni diamond bose kandi bakuru uwo ni diamond nyine ni diamond ubazinura kugira ngo uriya muntu uriya wababyaye uwe abe hafite agahinda agahinda gusa diamond akaza agafata urubyaro kugira ngo azabura ibyishimo azahora yicuza azama naje akorera ati imana nabyari agere nawe yicuza ngo abyari iki urumva rero ni diamond sibo ni diamond nje kanze ngo urugero rukomeye njewe nari mfite umwana wanjye ukurikira imfura twararirimbana tukajyana mu ivugabutumwa urumva wamubona mu rusengero ukabona arakora ibintu by'umuntu z'ubwenge ariko yagera mu ishuri nje nka noneho akaza nta muntu utafite kwakoreye n'umujyi acaho umwana ngo arikubita kava ngo ni ubujiji ni uburangare yego noneho bigeze nyuma kubera yarafite igikundiro hari umwarimu naravuga izina nabo akajya mama nota y'ubusa mu mwaka yatsinze umwe nkishima ngo umwana wanjye abaye uwa mbere ariko aca afite diamond agiye ku kindi kigo arakomeje we yabahinda uyu mwarimu arakomeza bu wanyuma ngakomeza ngakubita nk'akuntu umubyeyi aha n'umwana ariko umunsi wa gatatu njya gukubita ijwi riransanga ndi gusenga rama ngo ntuzongere gukubita uriya mwana afite diamond afite diamond afite umurozi wa muroze amutwara ubwenge umunsi nafashe umwanya wo kumusengera niho yavuye ku kigo mujyana ku kindi kigo ndamusengera none ubu ntabwo yarenga kuba uwa kabiri urumva rero hari ibintu twe tuvuga ngo ni iki n'iki abantu bakabigira ariko umwana afite diamond wamwinjirije cyangwa we n'umugizi wa nabi wamwangirije nibyo tuvuga by'abo basitari ashobora kuba yarakunzwe nyine ariko
hakagira hari umurozi wafashe ubuzima bwe akaburaga wakagira ngo ntiyarozwe hari umuntu watazi ngo yararozwe kavuga ati uzakora ibariko ntago uzashaka nta mwana uzabona ntamagura ne muzabona mu buri bwawe nuna yabona uzawashuguritsa rinda ati twumugore wawe abandi bazahaguruka berekana amafiance wo haguruke ntabo kandi warusha n'ubushobozi akaba afite umurozi wa muroze nka gutyo he mukagira ngo nubushake bwe woya nagatima kaza kubitekereza nk'icumweru kimwe kindi cumweru ntabitekereza kubera ko ubuzima bwe burafashwe yego ni umusitari ariko afite amafaranga ariko haraye imbaraga zitakura umurozi yego ifaranga rya n'ubusitari bwe nibwakwirukana umurozi wa muroze ntibwakwirukana umudayimoni uwo mudayimoni yirukanirwa no kumusengera yego hari ikindi nta kindi ni umwanya ukurikiyeho rero wabwiriza abantu ubutumwa ijambo turaganira ijambo riboneka hano muri ngoma ya kabiri ijyanye n'igihe turimo kandi dushimira Imana ibyo yakoreye igihugu cyacu kagikora twese abanyarwanda ngoma ya kabiri igice cyawo cya 15 turahera ku murongo wa mbere mutwa amagambo aravuga ngo asabuza kuramya ibishushanyo asezerana isezerano n'Uwiteka umwuka w'Imana aza kuriza Azariya mwene Odedi ajya gusanganira Asa aramubwira ati nimunyumve Asa namwe ba Yuda na ba Benjamini mwese Uwiteka ari kumwe namwe nimubakumwe nawe nimumushaka muzamubona ariko nimumutana wazabata kandi hari igihe ubwo Abisirayeli bamaze igihe kirekire badafite Imana nyakuri cyangwa umutambyi wigisha badafite n'amategeko bibagezeho bahindukira Uwiteka Imana ya Isirayeli barayishaka barayibona 7 ariko mwebwe mukomere amaboko yanyu yo gutendebuka kuko imirimo yanyu izagororerwa nuko Asa yumvise ayo magambo yumva nayo umuhanuzi Odedi yahanuye arakomera akura ibizira mu gihugu cy'Ubuyuda n'u Benjamini no mu midugudu yahinduye no mu gihugu cy'imisozi ya Efrayimu asubiriza icyotero cy'Uwiteka cyari imbere y'ibaraza ry'Uwiteka 12 maze basezerana isezerano ryo gushakisha Uwiteka Imana yabasekuruza imitima yose n'ubugingo bwabo bwose kandi yuko utemeye gushaka Uwiteka Imana ya Isirayeli azicwa ari uworoheje n'ukomeye umugabo cyangwa umugore nuko barahiza ijwi rirenga bararangurura bavuza amakondera n'amahembe Abayuda bose bishimira iyo ndayiro kuko bari barahiye n'imitima yabo yose bagashakana Uwiteka Imana bagashakana Uwiteka umwete wabo wose bakamubona maze Uwiteka abahihumure impande zose tuvuye ngo amen. Ndashaka kugira ngo tuganire ku iri jambo Imana impaye kugira ngo tubashe kuganira ni igihe Abisirayeli bari bamaze igihe kirekire badafite Imana nyakuri bari bariho ariko Imana yarabavuyemo mu kiganiro twatangije twabwiye ko hari igihe twagize ibibazo ariko Imana igaragara ko itari mu gihugu cyacu bibiri tweretse neza ngo hari igihe Abisirayeli bamaze igihe kirekire badafite Imana babaho batayifite bahura n'ibibazo bahura n'akaga bahura n'intambara badafite Imana itababamo Uwiteka adataha muri bo ngo ibyago bibageraho biba byinshi cyane abantu bumva ko byarangiye amakuba n'ibyago birabugariza ngo igihe kigeze Imana ibagarukaho yohereza ngo umwuka w'Imana aza kuri Azariya mwene Odedi ngo ajya gusanganira Asa Imana ishyira umwuka muri Azariya mwene Odedi ajya guhanurira Asa wari umwami n'Abayuda bose n'Ababenjamini arababwira ngo Uwiteka ari kumwe namwe nimuba kumwe nawe nimumushaka muzamubona
ariko ni mu mutana bazabata bibiri ijambo ry'Imana tubwiye ngo hari igihe bari bafite bari bari bagenda ari ibyigenge batagira Imana batagira amategeko ari abantu bariho hari igihe twabayeho mu iki gihugu donc abantu ari ibyigenge bakora ibyo bashaka ariko Imana igaruka mu gihugu cyacu bibiri yatubwiye ngo ariko mwebwe mukomere ku murongo wa karindwi ariko mwebwe mwasigaye mwe mwacitse ku icumu mwe mugihumeka mwe mukiriho mukomere mushikame amaboko yanyu yo gutendaburika kuko Imana yo mu ijuru yabagarutseho kuko imirimo mukora uyu munsi wa none ari Imana izabagororera ari Imana izabahembera mukomere Banyarwanda mukomere mushikame aho muri iki gihugu mukomere muri hanze iki gihugu mukomere aho muri mukomere amaboko yanyu yo gutendabuka kuko Imana yabavanye muri ya mwaka ikabavana mwa biriya bihe iracitwa Imana iracyashoboye byose haleluya Imana abarwanira intambara Imana yahinduye ibyo mwabonaga ko bitahinduka Imana abarwanira intambara mwabonaga ko zitarangira iyo ni Imana iracyariho ariko mwebwe niko biri atubwiye ku murongo wa karindwi ariko mwebwe mukomere mushikame amaboko yanyu yo gutendabuka ntabyadutera ubwoba iyatuvanye hariya hari iyatuvanye mwuriya mwaka iyatuvanye mwiriya jenoside iyatuvanye mwiriya ntambara iracyari Imana y'Abanyarwanda iracyadukunda iracyatwemera reka tubabwire ngo mwiterwe ubwoba n'ibiriho Uwiteka abanye natwe mu bihe byashize aracyari kumwe natwe turacyamusenga turacyamwemera imitima yacu ngayigenderemo murongo wa karindwi watubwiye ngo ariko mwebwe mukomere mushikame amaboko yanyu yo gutendebuka kuko imirimo mukora ariyo muzagororerwa umunane hatubwiye ngo nuko asa yumvise ayo magambo yumva nayo umuhanuzi nayo umuhanuzi Odedi yahanuye arakomera haleluya nuko Asa yumva ayo magambo yumva nayo umuhanuzi Odedi yahanuye bahanuzi mukomeze igihugu cyacu mukomeze abanyarwanda mubabwire ngo hari Imana uyu Asa yari umwami ngarangije yumva ayo magambo yumva bihuye n'ibyo umuhanuzi yari yahanuye ngarakomera haleluya Imana iravuze ngo uyu munsi wa none bahanuzi mubere masi igihugu mugisengere kandi mutange ubuhanuzi bukomeze umwami mutange ubuhanuzi bukomeza abanyarwanda mubabwira ngo mukomere iyabanye namwe cyagihira citwa Imana nuko Asa yumva yo magambo yumva nayo umuhanuzi Odedi yahanuye ngarakomera ngarangije ngakura ibizira ngagira ate arangije avati mukomere nta bizira biciro ngafata icotero cy'Uwiteka agishyira ku ibaraza aravuga ngo igicaniro cy'Uwiteka cyageze mu iki gihugu nta muntu wakongera kugikuramo kwa nasifiwe nta muntu wakongera kuturwanya Imana yaturengeye Imana yadutabaye Imana yatuvanye muri nibishoboka ikatugezaho bishoboka iracitwa Imana iracitwa imbaraga Banyarwanda Banyarwanda kazi Imana yatuvanye muri 94 muri 94 iyi Imana igafata igihugu cyapfuye igafata igihugu kidafite fromire igafata igihugu kitagira ishusho ikongera ikagiha ishusho ikongera ikacubaka uyu munsi wa none aho kigeze tukwire kwirambura amaboko tukavuga ngo Mana warakoze kubaka igihugu cyacu warakoze kuduha ubuyobozi bwiza warakoze haleluya warakoze nyagasani Imana yubatse byinshi yubatse imihanda zari zarasenyutse atarafite ishusho amatara ku mihanda araka yewe Mana yanjye mperutse kuva i Kigali nijoro mureke mbabwire yewe mwene Diriyani kugera Umusanze kugera mu mujyi wa Musanze n'urusindane muri kaburimbo urarutoragura izo ni imbaraga z'Imana ubwo ni ububasha bw'Imana n'urusindane imodoka nijo sha nagiye mu bihugu byinshi yaba ntabwo nari nagera kure ariko ibyo ngiyemo birahagije ntabwo nari naba n'icyo kintu n'ibihugu bya South Africa dore umuhanda ngo gurakawe kuva i Musanze kugera kuva i Kigali kugera i Musanze ukagera Rubavu n'urusindane
mu muhandu urarubona ngo asango yumva ibyo wa muhanuzi Odede anuye yumva namakuru yari afite arakomera mureke mbatangariza iki kintu gikomeye uyu Asa yari umwami ubundi kanze mubwire umuhanuzi abereye ku gukomeza umwami umuhanuzi abereyeho haleluya gukomeza abatuye ico gihugu nico umuhanuzi abereyeho nico umuhanuzi amaze haleluya mwumva murongo waho wa 12 12 atubwiye ngo maze mbasezerana isezerano ryo gushakisha Uwiteka Imana yabasekuruza babo yose aha Imana yabasekuruza imitima yabo yose n'ubugingo bwabo bwose kandi yuko utemeye gushakisha Uwiteka Imana ya Israeli azicwa aruworoheje nukomeye umugabo cyangwa umugore kambe ngaruke hanga nago bisaba gusenga ngo bisenga abantu babakene Bibiliya yatubwiye ngo ukomeye wese asengera igihugu uworoheje wese asengera igihugu utazasabira igihugu byiza ngo mu Bisirayeli baravuga ngo utaziyemeza kugendera mu murongo wacu azicwa izo byari byabo ariko twebwe turagushishikariza ngo aho waburi uri umunyarwanda wavutse mu Rwanda amaso yawe yarabonye ibyabaye mu Rwanda amatwi yawe yarumvise ibyabaye mu Rwanda waba waravutse byarabaye ukaba ufite izo iyo esitwari icyo usabwa ni ikihe nugusengera igihugu cawe waba utagigituyemo waba uri kuyindi migabane witwa umunyarwanda sengera igihugu cawe Bibiliya yatubwiye ngo batanga itegeko ngo basinye isezerano bose nta muntu n'umwe uvuyemo ukomeye uworoheje ngo barasinye umugabo n'umugore ngo barayiza ijwi rirenga baravuga ngo Imana twari twarayita yaratuvuyemo kuva tugarutsemo twese imitima yacu igiye gusenga Imana imitima yacu igiye gushaka Imana n'ubwenge bwacu bwose ica mbere n'Imana banyarwanda banyarwanda kazi dushize hamwe tugasenga Imana aho twavuye turahazi igihugu cyacu kizakomeza gitera imbere igihugu cyacu kizakomeza gitera intambwe igihugu cyacu haleluya kizakomeza kijya ku ruhando mpuzamahanga igihugu cyacu kizaza mu bihugu bya mbere bifite umutekano mu bihugu bya mbere bifite isuku mu bihugu bya mbere bifata abanyamahanga neza umunyamahanga wageze mu iki gihugu kugisohokamo yumva atagisohokamo banyarwanda munkurikiye hari ibihugu ugera mu gatinya kuvuga ikinyarwanda kubera ko ibyo bihugu bitemera abanyamahanga ariko nagiye mbona ukuntu iki gihugu cyacu gikunda abanyarwanda bambe gikunda abanyamahanga uzi ko igihugu cyacu gikunda abanyamahanga kurusha n'abagituye ngo barasenga ngo barasinya baravuga ngo uhere yakakanya ibyatubaye wanibi turasinye ntago bizongera kugaruka never again tibizongera barasinya babisiraye baravuga ngo ibyabaye byarabaye abayobye barayobye nta munyarwanda uzongera kuyoba ngo barasenga bahuza umutima bubaka igihugu Bibiliya itubwira neza ku murongo wa 15 umva ijambo nuko barahiza ijwi rya ijwi rirenga bararangurura bavuza amakondera n'amahembe abayuda bose bishimira iyo ndahiro kuko bari barahiye n'imitima yabo yose bagashaka n'Uwiteka umwete wabo wose bakamubona maze Uwiteka umvana unashakaga maze Uwiteka abahihumura impande zose
bamaze gushaka Imana, bamaze kuyihamagara igarutse muri bo. Imana itanga ihumure impande zose, Imana itanga ihumure mu Banyarwanda impande zose, itanga ihumure mu bari mu gihugu, itanga ihumure n'abari hanze y'igihugu. Imana igiye gushyira ihumure mu iki gihugu, Imana igiye gushyira ihumure mu iki gihugu, Imana igiye kubaka iki gihugu, Imana igiye kugiteza intambwe, Imana igiye kugishyigikira, kuko iki gihugu gifite abakiririra, iki gihugu gifite abagisengera. Ngoma z'Imana Uwiteka atanga ihumure impande zose. Imana igiye gutanga ihumure, Imana igiye gutanga ihumure mu bankurikiye, Imana igiye gutanga ihumure mu bayobozi bacu, Imana igiye gutanga ihumure mu bayoborwa, Imana igiye gutanga ihumure mu ngabo zacu, Imana igiye gutanga ihumure muri polisi, Imana igiye gutanga ihumure kwa perezida wa repubulika, Imana igiye gutanga ihumure mu baminisitiri n'abasena n'abasenateri n'abadepite n'izindi nzego zose. Hari ihumure Imana itanze mu iki gihugu, hari andi maboko Imana imanuye kurwanira iki gihugu. Haleluya. Ngicyakora bamwemeye bose, yabahaye ubushobozi bakizera izina rye ryo kwitwa abana b'Imana. Itanze ihumure, tugiye gusenga. Ushobora kuba uri nta humure ufite, ariko ndagutangariza mu izina rya Yesu, Imana iguha ihumure. Iri ni ijambo, ni ibyanditswe byera twavugaga, nibyo Imana yari intumye kuri wewe. Ushobora kuba unkurikiye nta humure, ihumure ari rikeya aho waba ubarizwa hose, Imana iguhe ihumure. Imana yatanze ihumure mwa Abisirayeli bari bamaze igihe kirekire Imana itabana nabo. Hari igihe ugera mu bibazo ukabanga Imana ntayihari kuko wareba ukayibura, ariko ndashaka kugutangariza icyo dukurikiye: Imana igarutse ku buzima bwawe, Imana igarutse ku buzima bw'abana bawe, Imana igarutse ku buzima bw'igihugu cyawe, Imana ikugarutseho. Bibiliya yatubwiye ngo Imana ibagarutse itanga ihumure. Ndahanura ubuzima bwawe, akiri ihumure mu izina rya Yesu Kristo, akiri ihumure wankurikiye, akiri ihumure Imana iguhaye. Umaze iminsi nta humure, umaze iminsi abahumuriza warababuze, ariko Imana irakubwiye ngo iyi saha akiri ihumure. Wewe wacitse ku icumu, akiri ihumure. Imana ikurinze imyaka 30, iracyari kumwe nawe, igiye kuguhumuriza, igiye kubana nawe. Munyarwanda, munyarwandakazi, wari wihebye, insogeje nkubwira ngo Imana yo mu ijuru yampamagaye iguhaye ihumure. Ndimo ndahanura ubuzima bwawe, tangira ubone ihumure ryageze aho ngaho. Hari abo twavuze bamaze imyaka myinshi badashaka ihumure ryo kuba ku rugo, muryakire mu izina rya Yesu, mwakire ihumure. Ndahanura ubuzima bwanyu, nirukanye umudayimoni, nirukanye ikarani yatumye mudashaka mukaba musaziyaho murevosante dotari. Ndahamagara Imana iguhe ihumure yo kubona fiance, Imana iguhe ihumure yo kuba ku rugo, Imana iguhe ihumure yo kwagura umuryango nyarwanda. Iyo uriho ufite imyaka y'urushako, ntacuba witwa, tuba witwa umuryango. Umuryango wuzuzwa n'umugabo n'umugore n'abana. Ariko uyu munsi wa none ndasengera ubuzima bwawe, waba umaze imyaka iri hejuru ya 35, imyaka iri hejuru ya 30, imyaka iri hejuru kuzamura, imyaka yose waba ufite ushaka gushaka, uwo mugozi waziritse ubuzima bwawe, ndawuca mu izina rya Yesu. Wakire ihumure yo gushinga urugo, wakire ihumure yo kwitwa umugabo, wakire ihumure yo kwitwa umugore, wakire ihumure yo gutera imbere. Iyo karande, uwo mudayimoni wavuze ngo ubutunzi ufite uzaburya wenyine kugeza gupfa kwawe, uhambe nawe utangiye ubuhamya, ndamwirukana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Reka Imana y'amahoro ibagire neza. Banyarwanda, mwakire ihumure aho muri hose, mu migabane itandukanye. Abari Amerika, mwakire ihumure. Abari Buraya, mwakire ihumure. Abari Australia, mwakire ihumure. Abari Aziya, mwakire ihumure. Abari muri Afurika yacu, mwakire ihumure mu izina rya Yesu Kristo. Aho waba uri hose ukankurikira, ndaturi ihumure ku buzima bwawe. Nguwiteka Imana ibaye ihumure impande zose, ndaturi ihumure ku buzima bwawe, impande zose waba urimo, ihumure ry'Imana riboneke ku buzima bwawe. Tugiye gusenga ngo warahize ijwi rirenga.
ngo bararangurura ngo baravuga ngo utemeye gushaka uwiteka Imana azicwa ngo Imana ibonye barahiye ngo itange ihumure kubera ko wamaramaje gukurikirira ijambo ugakurikira icyo kiganiro umva ngo utangariza ijambo rikomeye hari ihumure rigiye kugutungura hari ihumure ugiye guhura naryo iyo ntibishoboka ugiye kuyivamo winjiye muri barashoboka mukomere mushikame kandi ntimwemere gusengera igihugu cyanyu Ntimeme guhirira igihugu cyanyu uhereye aka kanya ubuzima burimo wabonaga butabona ihumure bubonye ihumure ubiteka Imana ishobora byose ibafata amaboko kandi bashikire Imana ishobora byose Imana nziza urero urakiranuka nsenge abadukurikiye abari babuze ihumure nibakiri ihumure nsenge igihugu cyacu cy'u Rwanda reka muri impande zose rikomeze riboneke mu ntara enye n'umuji wa Kigali Bigize iki gihugu byakira ihumure mu izina rya Yesu mu burere 30 bugize iki gihugu bwakira ihumure mu mirenge 16 bigize iki gihugu byakira ihumure mu bugari 284 byakira ihumure mu izina rya Yesu Kristo urakoze mana urakoze nyiringabo urakoze data mu midugudu 14,837 bigize iki gihugu byakira ihumure urakoze mana urakoze nyirububasha urakoze papa urakoze nyiringabo urakoze data mwiza urakoze kuri mana kitanze ihumure mu banyarwanda kushigikira igihugu cyacu kushigikira abayobozi bacu perezida republika wacu wamuduhaye nk'intumwa wadumuhaye nk'intumwa komeza umwubake komeza umushigikire komeza umukomereza amaboko ni izina rya Yesu abamufasha kuyobora abaminisitiri ndabasengeye ni izina rya Yesu bakiri umure abasena n'abasinateri ndabasengeye bakiri umure abadepite bakiri umure ingabo na polisi bakiri umure ni izina rya Yesu urakoze mana bagavani bakiri umure bameya bakiri umure abo abagize agatifu imirenge bakiri umure abo abayobora utugari bakiri umure abimidugudu n'abamutwara sibo bakiri umure reka igihugu cyacu ihumure rikwira impande zose urakoze mwami nasengeraga igihugu cyanjye nasengeraga abanyarwanda nasengeraga abanyarwanda afite ibazo bitandukanye kugira ngo bakire ihumure urakoze data ibendera ryo kunesha rizahoreriza mu iki gihugu urakoze kubikoze ubuntu n'amahoro yawe bikomeze bigere kuri babandi barokotse bacitse ku icumu babandi bacu babanyarwanda bacu babavandimwe bacu aho bari bose ihumure ry'ijuri horane nabo urakoze mwami Imana ubuntu n'amahoro utanga biboneka ku muntu wese wadukurikiye kandi umuntu wese wadukurikiye ahoberane n'ihumure ahoberane n'ihumure urakoze kutanze ihumure mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo b'i Nazareti amen abadukeneye nomero yacu ni 0785 50 31 7 0785 50 31 7 kuduhamagara ukaduha ibitekerezo ukatwuhamagara ukatwandikira ukatubwira ataha dukeneye ubujyanama dukeneye gufatanya kandi no kutubwira ngo kuraje nabyo no kutubwira ngo muradukunda buri ijambo ryiza ryo kuvuga ngo ukunda umuntu ni ijambo nubwo umuntu yaba ari kurira niyo bavuga ngo turagukunda mwana wacu komerezaho Imana igushoboze kandi byose sinabyishoboza ni nyagasani ngaho rero ndabakunda murabizi ariko nawe nkene kugira ngo umbwire ngo urankunda kandi ni igitekerezo cyakubaka nkunda kugirwa inama wangira inama ibyo umuntu aba yakosheje agakosora uwiteka abaha amahoro uwiteka abagwiza ihumure ndabakunda cyane amen.